Indwara rero yanjye mu magambo make niba ari n'undi ifite azaze twemera dukora ubushakashatsi ni indwara ubabara ariko ukababazwa nibikureba ariko cyo ni normal ukarenga ukababazwa nibitakureba ngiyo ndwara ntabwo ari umuntu uterure kuko barumva ruri buncike rukidunda urumva numva nkafite impuhwe urumva nyasi inda z'abagabo ntago ahubwo inda z'abagabo rimwe na rimwe numva nazidunda mangu mbi koko. Alright, urukundo mudukunda nirwo rukomeza gutuma dutwaza tugana imbere. Ndabasuje cyane abakunzi b'ukuri mbona channel aho muherereye hose ku isi mu bice bitandukanye. Twizera ko mumeze neza cyane, twege tumeze neza ahangaha. Hanyuma abari mu Rwanda, bari mu ntara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Burasirazuba n'Iburengerazuba, abari KGL cyangwa se mu gihugu rwagati mu murwa wa Kigali, twizere ko mumeze neza. Abari bwo tamasimbi ubwo ni Amerika, Iburayi n'abari mu bindi bihugu bya Afrika, byose twizere ko mumeze neza cyane. Iyo mumeze neza cyane natwe nicyo tuba twifuza mu mutima, natwe twumva tuguwe neza, tubifurije kugira impagarike n'ubugingo. Hanyuma icyo tubasaba n'ubundi imbere y'ibintu byose ni ukudukorera subscribe, ni mutarakanda subscribe kuri ico no kugira ngo buri kimwe cyose dushyiraho kijye kikugeraho ku munota wa mbere kijyaho, ugahita ukana n'inzogera ya notification kugira ngo nyine ujye ubimenya ko cyagezeho, ujye uhita ubona notification kuri screen yawe. Ikindi tubasaba nkuko benshi batangiye kugenda babikora, tuba dushaka comments zanyu kugira ngo ibyo twaganiriye tumenye mwebwe mu byumva gute, mu dibitekerezo kugira ngo n'ubutaha wenda niba hari icyo tutavuze cyangwa se hari igitekerezo cyajemo cyiza hagira icyo tugomba kongeramo tugikore, mukaduha like kugira ngo koko niba ubona ikintu twakoze ari ikintu gifite akamaro ukaduha like kugira ngo natwe twumve ko dufite abantu baduteye imbaraga, sibyo? Nibyo ngibyo tubasaba. Hanyuma ugakora na share kugira ngo niba byakubatse koko n'abandi bantu bigende bibagereho. Twizere ko meze neza, tumeze neza cyane. Hanyuma uyu munsi ndajanga abantu benshi bari batarabona isura yanjye, ariko nanjye nta kibazo, n'umuhungu wanyu nyine njyewe nyita Matare cyangwa se unyite Joshua, nta kibazo. Hanyuma Aimable yanciye igikuba uyu munsi arambwira ngo yampamagaye mu gitondo nkisinzira, arambwira ngo mfite ngo impamvu ngo ntazongera kugaragara muri iyi minsi, ngo ntazongera kugaragara ku kuri mbona. Aimable ko ushaka kutazongera kugaragara nibyo cyangwa n'igikuba wancagaho nyine? Oya, ntabwo ari byo cyangwa nibyo, vuga ngo ngewe abantu barambwiye batese wowe wa mugabo we penda, n'abantu bagiye banyiga bigera ubwo bambwira ati hari indwara tubona, iyo ndwara bampe ibimenyetso turabona ino ndwara ntundi muntu uyifite, ko hari abandi bantu bigeze kwigira rero n'ubushakashatsi turi kugenda dukora, barambwira ati ntuvuge amazina yacu ariko ushobora kwemera ko tugukora ubushakashatsi. Ndavuga ntigiye kabisa nzajya mbabwira ko rero bagenda bandika n'igiki ari cyo bita ibimenyetso. Buri ndwara igira ibimenyetso, ikagira umuti, ikagira n'ikiyitera n'uburyo wanayirinda. Iyo ndwara rero ni indwara ibaho mu myitwarire, indwara kimwe na rimwe bashobora kuba wenda ngo ni indwara yo mu buzima bwo mu mutwe. Iyo ndwara rero ntabwo ari bwo bwa mbere, ahubwo cyanshimishije no kubanyijije ko bashobora kuyinyitirira izina bakitwa nkuko babaye indi indwara yitwa syndrome de Stockholm. Ni nayo tuzayibabwiraho nimba nagarutse nibanyemerera. Hari indwara bita syndrome ya Parkinson biya byo gusinzira n'ibikingira ngo na papa yigeze kwirwara ibintu Alzheimer. Hari n'indi iyi ngiyi ya post traumatic yabayeho kera ariko iboneka cyane ku basirikare barwanye intambara ya Vietnam, abakuntu bitwaye nyuma. Iyo ndwara rero yanjye mu magambo make niba ari n'undi ifite azaze twemera dukora ubushakashatsi ni indwara ubabara ariko ukababazwa nibikureba ariko cyo ni normal ukarenga ukababazwa nibitakureba ngiyo ndwara. Iyo ndwara hari abantu bayifite, byo umuntu yarambwiye ati w'umuhanga ati hari n'abandi twagiye tubibonaho ariko tugenda tubibona nyuma, barahari rwose. Ni indwara wowe ubabazwa nibikureba ariko ukanababazwa cyane nibitakureba. Hari handi ubona nk'utuntu abantu nanjye kubita utuntu abantu muri Somalia bananutse cyangwa hariya mu butayu cyangwa ukareba amakuru ukibaza umuntu bari kumwica, ukibaza uriya muntu bamwiciye iki, ukanyura ku muntu ari kurwana n'undi
umwe arusha undi ngufu ukahita ujya gukiza kandi hari undi ubibona akabona nta kintu bitwaye ngiyo ndwara kandi iyo ndwara irakomeye kuko iyo ndwara ituma ikintu cya mbere ibimenyetso byayo nta bitotsi ugira kuko wirirwa utekereza bitakureba ko burya ibikureba byo biroroshye niyo mpamvu bajya kumbaza barambaje ati se ibikureba bimeze gute ntibijya bimbabaza bati ibyo nta kibazo ku ibyo byo buryo bikureba bibinakubabaza ubibonera n'ibisubizo kandi nawe uba wibabariye ntuzi ari gukena ngomba kubabazwa n'undi muntu ariko usanga ibyo bintu niko umuntu asa nkaho iyo ndwara turi kugenda uburyo bayisobanuyemo bari kugenda ubushakashatsi bwerekana ko ishobora kuba ari hereditaire ntabwo bavuga ngo wayirazwe urayivukana kandi ntabwo ishira niyo usanga umuntu yaravuze ati kabisa sinzongera ibintu ibi hashira akanya kumva arongeye kuvuga uti igihe ntabwo nzongera gufata abantu bari kurwana ngo mbakize akweje ukabona bikuye mu modoka ubonye umuntu ari kubangamira undi ukahita usimbuka ugakiza bakanakwiba bakanagucira ukavugira nk'abantu ukabona nta kintu bibabwiye nguko iyo ndwara imeze. Okay, donc wowe iyo wicaye ndumva ngize amatsiko menshi cyane wowe ujya wumva wicaye ukumva hari ibintu bikubabaza kabisa ukavuga iti kirambabaza kandi ntikindeba ubwo ndagira ngo nsobanukirwe neza kako ndabizi hari ikibazo kindi ndi bukubaze kijya gusa nk'iki hari ikintu wowe ujya ureba mu buzima ukavuga ati kirambabaje ariko ntabwo kindeba mu by'ukuri oya ibyo urabona iyo bavuga indwara hari ibimenyetso bigiye biranga indwara zinyuranye biriye bimenyetso ubwabyo ntabwo bigize indwara ariko iyo bibaye byinshi bikora indwara ushobora gusanga ari ikimenyetso cyo kurwara umutwe buriya kira ni ikimenyetso cy'indwara magana cyangwa miliyoni malaria umunaniro ibiki kurwara umugongo ni ikimenyetso cy'indwara nyinshi kimwe mu bimenyetso simvuga ko umuntu aba arwaye iyo ndwara ariko gishobora kugaragarira abantu bose ngiye kuguha ari abantu duhere ku babyeyi wari wabona umumama iyo umumama cyangwa umubyeyi w'umugore abonye mugenzi we niwe bataziranye niyo yaba mwanga nko mu modoka akabona ahetse uruhinja yarangiza akabona agiye kurwegamira cyangwa agiye kwinjira mu modoka ku buryo nko muri tagisi zashira umuteto ku buryo rwikubita umumama ababazwa n'iki ntababazwa n'ikibazo uriya mwana niyo mwaba mwanga ababazwa na kakantu kuriya mwana utaruwe ariko ni bya bintu uko azi ukuntu biryana kubabazwa n'ibibazo by'uwundi bitakuriho kenshi nukuburangwa no kujya mu wundi ukamwumvira ikibazo cye twabyumvise ikindi kintu nzi abantu benshi nk'ariya kuri iriya etaje hakiri gare n'abasabirizi mu Rwanda bakiriho aho twabonaga abantu bafite ibiguru binini by'imidido cyangwa yaracitse cyangwa umuntu utabona hariho umuntu ubona akahita abo duhuje ibimenyetso n'ibimenyetso ariko ibyo bimenyetso ugomba kubiteranya bikabyara indwara yitwa syndrome de Karasira urumva ni indwara yitwa Karasira urumva iyo ndwara yitwa Karasira uyirwaye ameze gute rero abagiye afite utumenyetso urumva ariko ikimuranga cyane yinjira mu bibazo bitamureba ko nanjye uyu mubyeyi aje afite uruhinja nkabona numva mbabaye uriya mwana si uwanjye abantu nize ko kubyumva babana abona akabona umuntu ni aramugaye afite ubumuga akababara cyo ko umuntu ku bisase birasobe akababara kujyara abandi batababara akikomereza afite imodoka akikomereza ababara rero bafite iyo ndwara oya ntabwo bafite iyo ndwara bafite bimwe mu bimenyetso bizagenda bitera sinjye ntabwo nibi bya psychology nta nico mbizo ariko nabango ati uyu tubwira uko utekereza utubwira uko ubona ibintu twebwe tuzagenda twandika indwara iza ariko mu by'ukuri indwara yaradekara rwose kuburyo nanjye mu biri nk'ubunzi imiti nabaha rimwe na rimwe niba uyirwaye nshobora kwandikira gukora siporo byakwanga nk'agacupa k'urwagwa rimwe nimugoroba n'abantu baburi bitotse ntabwo ushobora gusinzira kuko ibintu babonye mu makuru nk'urupfu rwa Kadafi nk'urugero rwaramba bashishari kai Kadafi yaramariye iki ukuntu umuntu bamugaragura umuntu umusaza ukumva niwe byabayeho urumva ikibazo wagiye mu bintu bitakure wagiye mu muntu uriya mugabo niwe wakize muri Afrika wa mbere mu mafaranga ntuzi n'uburyo yagezemo uri n'umuntu muri wanavuga aranabikwiriye ariko ugasanga ndababaye nashize urumva watangiye kubyumva no cyangwa se umbaze okay ndimo kubyumva ndimo kugenda mbyumva ariko birumvikaniza ni emotion umuntu wese ashobora kugira cyangwa se hakaba okay abantu benshi bashobora kuzigira ukumva ugize ikibazo cya mugenzi wawe ukavuga ngo bitewe na rwa rukundo Imana dusaba gukundana rwa rukundo Imana abantu bavuga nyine ruri
pure rudafite ikintu rushingiyeho kwa kurukundo ubundi nta kintu ugomba gushingiraho kameme. Ariko nanone ni gute wenda utumva ko ubwo wa muntu ubona nk'ubu ngubu akanyuraho Karasira nkurusha imbaraga, suppose ko nkurusha imbaraga akankanyuraho ndi gukubita inkonji mu gahanga, abona ko nkurusha imbaraga nakuniza umwuka uri guhera, akavuga ntago bindeba abana akigendera. Urumva uwo muntu nushobora kuza kugukiza akavuga ati ibi ngibi nubwo atari njyewe ariko reka nishyire mu mwanya we, bikakubabaza ukaza gutabara. Urumva mu by'ukuri umurwayi ari uwuhe? Cyangwa hari impamvu wumva ko ari bantu subiza ariko icyo kintu cya mbere by'uburwayi kenshi bigenda no ku bwinshi bw'abantu. Nubona tugiye nko mu amafaranga yafatika, ngewe nimbona hari umuntu udakunda amafaranga abandi bose bayakunda, umwe bari batatu, icyo gihe bayita abnormality, ntabwo iyo ari normal. Niba abantu benshi batababazwa n'ibibazo biri ku bandi, uri ubabazwa n'ibibazo by'abandi, uzasanga kandi noneho njye nkwihewe urugero, njye n'urukundo cyari rwose nta nubwo ntabandi nta muntu nkunda cyane, ahubwo ni ibintu biza we ntabwo uzi iyo bituruka. Ibyo bintu bikarangwa cyane uburi bitotsi, ngo ndetse biba ngombwa kugenda ukwepa ibintu bimwe na bimwe. Ngo ngiye niba ndi bureba amakuru, ndareba amakuru, urumva bigera ubwo nimbona impfu zo muri Sudani y'Amajyepfo, nimbona abantu bari guhamba, abantu bari gutaburura, abantu bicishwe n'inzara, ninumva inkuru ngo kanakanyereje amafaranga, mbabare amafaranga yo mu murenge uyu barayanyereje, mbabare rwose sisi kubera bigera gute, mbone na nimero y'umuntu wato nibi amakuru ni sawa, bimeze gute sawa bana ese babaye amafaranga ntana bibo, urababaye se wowe kwekada ngo nta kibazo nifiti. Urumva niba kubabara ukarusha ba nyir'ubwite. Turajya mu buzima, abantu nibasanga bafite iyo ndwara muze mu nyandikire turebe uburyo twabibwira abantu abakadufasha iyo ndwara kuyetaburisa imiti nyayo. Ntabwo ikira, ariko hari imiti igenda ibyoroshya, imiti yo gusinzira, imiti yo gutuma utibuka cyane, wenda utibutse cyane zishobora gusimbuka no ukirirwa muri swingi. Dore wowe wagiye mu bintu bikomeye mu mupira, buriya mu bintu byambuje kureba umupira cyane ni bya bintu byo kubona umuntu akina n'undi, ukabona umuntu wamuhaye karita itukura atarayikwiye, ukabona umuntu wamweretse berekanye penalty wowe ubona yuko atariyo. Mbabara kurusha kipe, nkababara kurusha abafana. Ngiye nimugoroba kuri usanga ahantu hose urababaye. Urumva kugira ngo usinzire bisaba hari amagazi ugomba ku. Urumva nk'ubu ngiye umuntu wambe hari uwambwiye mbimubwiye ambwe ati duhuje indwara, nk'ubu namwandikiye ariko sindi ubuganga, ariko yambwiye ati ndakubaha, nabaye mwandikiye izi nzoga z'abandi ni ikibazo. Izi nzoga z'abandi zica mu nganda bavangamo ibintu, aho nabwiye ngiye turahera traditionnel, ujye ukora siporo ariko nibyanga. Namwandikiye icupa rimwe ry'urwagwa, abantu batuye ni mu giturage ku buryo urwagwa ngo bararwikora ko buri ibintu biri kimeza n'ibyiza, ni imiti tugenda tubona ibanyuzemo nuze. Wumvise icyo kintu none urundi rugero rworoshye, ejo bundi kandi arankurikira namushuhuje umuntu wambwiye ikintu dusanga turahuje. Uzi ko biriya bintu byo kudashaka umugore njye msobanura hari n'indi mpamvu buri ikomeye. Uzi ukuntu nkanjye ubu ntinye umugore utwite, kwa ngo ngiye nishaka umugore agatwita nzahukana, niko bigomba kumera. Iriya dibimeze gutyo nyibonye ngira ubwoba, numva ari byo ifite. Urumva giye numva ari byo ifite. Reba umuntu afite inda, ukabona wewe wamubaza ati ngo nta kibazo afite, usi ibintu biba bimeze gutya ntibiki. Urumva uruhinja rukivuga ntabwo aruma ngo nduterure, kuko banumva ruri buncike rukidunda. Urumva numva nkafite impuhwe. Urumva iyo rero ni indwara usanga abantu bafite bamwe bakeya, ntabwo ifitwe n'abantu bake cyane. Ndaza kukubwira undi muntu ukomeye bambwiye ko ashobora kuba yarayirwaye. Ntabwo okay, akana akanyuze Michael, ntabwo utinya si inda z'abagabo zo ntabwo zi ahubwo inda z'abagabo rimwe na rimwe numva nazidunda mangu mbi koko nta kintu zaba. First of all ikindi nanjye giza ariko ziranda rimwe na rimwe ziranda kenshi ni igikapu ashobora kuba mu urwaye, ariko rimwe na rimwe harimo n'ubujura, harimo kunyereza. Simpamye ko umuntu utabona hananyereza iriya nda yaza se yaza gute, harimo kwiba ni ntabwo ari umutungo wa leta, gushobora no kwiba abantu uri mu twitaga mugenzi marisha wa undi wacuruzaga ibintu
muri boutique do mugenzi niba se abantu bagavura ikiro kabahaye noso nirobo hari ibintu ubona ariko simpamya yuko baba biriya ni ikibazo kabisa. Abagabo nta kibazo, nta muhengirira umugabo, muhengirira umugabo wa muntu ufite cancer iteye gutya, ni wa muntu nyine ufite kibyimba gisanzwe kiri kirwa cyakoza arwaye urushwima, icyo biturushwima nawe namugirira impuhwe. Ariko izi bariya bafite wa mugari wa undi bariya ngo Bruno yakuna baririmba bankunda kumutangaho urugero ati sinkibita intumwa za mbita ibifu bya rubanda, byabiye ni ibifu bya rubanda. Ibifu bya rubanda rero ntabwo byewe biba binteyemo. Okay, hanyuma nyine nukuri mbona mukomeje gukurikira, tuba turi kugenda tuganira nyine ko guseka kaza kunyuramo, ariko please icyo tuba dushaka gutanga n'ubutumwa kugira ngo mubyumve neza ukuntu biba bimeze, kugira ngo tubabwire ibintu bibaka. Ibintu turi kuvuga ntabwo donc ari ibintu bije gutyo gusa, murabyumva ni ibintu biri serious, kubera ko ubundi se kubera iki mugani njya kureba njye mfana Man United, hanyuma bakayitsinda. Mu by'ukuri no mu Rwanda mfite amakipe mfana n'ikipe y'igihugu ndayikunda, ariko iyo batsinze Man United njye mbura ibitotsi. Niyo mpamvu rero muri iyi minsi nananutse ko kwitara imeze neza cyane, nanjye numva nyine hari ukuntu bimbabaje, kandi urumva sindagera England sindagera Manchester, ariko nuko nguko nyine nabisanze. Ubwo ngubwo sinzi nanjye nimba icyo ngicyo ari ikimenyetso, ariko ubwo ngubwo wenda ndaza kubimenya. Hanyuma sasa rero reka nkubaze ku kindi kintu hari bishobora kuba bikubabaza gutyo. Kuri icyo cyama Man U nakikubwira, ibyo ni uburyo buri normal. Ngewe aho byitiranya cyane n'ibyanjye. Ubwo nagira ngo bisobanuke kugira ngo hatagira abantu nakubwiye ngo iyo syndrome, iyo ndwara ya Karasira ni indwara ubabazwa cyane cyane bitakureba. Donc buri kintu kose Man U yawe irakureba, urayikunda, ugomba kubabara. Donc akantu kose aho rero nkubwire meze giye ubungubu ko nk'igikona nico nanga mu Rwanda, ariko tekereza ko nacyo buri iyo bakibye hari igihe numva asa nkubabaye. Utekereza hano biba bigeze no ngo nge nkundi ibintu binyuze mu mucyo, kubera yuko dufite no kurubura rye n'abantu dufana ibyo dufana tujya dushwana tugapfiki yuko nabo bakoresheje system starizo. Ruvuga ngo kesho wibye habura ikipe yibyinde buriye rwose nk'inka Arsenal ikina na Barcelona 2006, uburyo bataze karita ni hari na penalty n'ubusiko mbyibuka. Zinedine aho uriya mugabo yamututse Materazi ntuza akamwishyura ko niwe n'umuprovotse, ntibarebye cyabiteye cyane n'ubusiko mbyibuka nka sisinzire. Urumva ni ikibazo rero ubureba n'ibintu bitakureba. Nandi makipe rwose n'amakipe yabari abakeba cyenge ngenda nafana nabwo nako natwe ndabona bari kutubera ngo ariko umenye utari umufana w'ukuri kubera iki yandwara. Hanyuma Karasira, wenda hari ikintu mise ntekereza gishobora kuba kibitera. Simbizi nawe niba warabitekereje, simbizi niba abantu bagiye bagufasha cyangwa se bagufashije muri research nabo barabikubajije. Ubwo impamvu bikubabaza si uko yako ubona ari ikintu nta kintu wagikoraho. Oya nakusobanurira. Reka nkubwire impamvu ugiye numva yuko atari cyo, hari ibyo shobora kugira icyo nkoraho. Ndaguha nk'urugero rworoshye. Ndavuga kuvuga ngo kugira icyo gikoraho kugikemura kikarangira. Ndaguha urugero rworoshye. Ko wenda impamvu icyo nashaka kuvuga wenda nkoresheje rwa rugero rwa Kadafi. Niba nka Kadafi yarakubabaje, iyo uba ufite ubushobozi bwo kuvuga ngo umuntu wishe Kadafi cyangwa umuntu wagize uruhare mu rupfu rwa Kadafi, nari ngiye kumukora ikintu kiniki, ukaba ubifitiye ubushobozi ukagikora, ubwo ntabwo ngira ngo ntabwo ukibabara cyane nkuko wenda ubabara uko nguko nyine. Donc nuko kubaza niko byumva cyangwa aho ndabyumva ikibazo cyo kirumvikana cyane, ariko giye iteka iyo ndwara irangwa no kubabazwa n'ibitakureba. Ubundi se yega iyo uyivuye muri cyo bita crise ni igihe uri mu ndwara, ariko ni igihe utayirimo. Iyo uri muri crise ntabwo ubyumva. Iyo wayivuye mu bundi se Kadafa mari iki Kadafi wayoboye igihugu nk'ubwami imyaka 40 abana be bose bagafata umutungo biri mu madiyama na zahabu ntumukire.
ajya gufasha Itali iriya muri Itali iyo bitaga Juve ndumva umuhungu yararimo yes surambwira mbwiye iki se nta na gito ariko krizi yije akuse ko bamurenganyije urumva ikibazo ngiye urugero rworoshye nigeze gukora Huye mfasha umwana nari maze iminsi ndehuye haciye yaciye imyaka nkenga rwose nicyo cyane ubu cyarakoze n'igikuru n'ikigabo uko naye karakamaye bo ugiye nari mvuye kurya hariya Madina numva induru ziri umwana yaboroga biteye ubwoba wabyumvise umwana yaraborogaga byari bwije kwanza yagomba kujya no kureba macari mbo tagenda dusanga umwana ariko byabiri ngo ni ikimaye bo bukore yakishe ko yasaga nabi pe hari ku mazu bita kwa sebukangaga ndibaza bi nibiki ndebye ko nkunda kuvugira numva bihinje muravuga urushonzi rw'amaraso uravuga ngo iki cyana kimayibo nibyo kigira wowe ari umwana wawe gira amahirwe abantu baranyumva kuko harimo abanyeshuri bari banzi ariko nubwo nari mpameze igihe cyane batakuye umugabo imyama y'ibintu bivuga n'ukuri dusanga yarakubiswe no security nga kaminuza icyo gihe babyitaga Excel ana muri Rwanda vote shawa cyane ndagukubita ni oya ahubwo wowe ushobora no gukubitwa ni gute uteza umutekano mu cyari ugomba kurinda cyahoze abantu benshi bashobora kubahindurira disco ushaka abantu bose bahise banyuva tutabwo bati ntuducika twaramufashe mu security mbyihutije n'uwo mwana tumujyana CHB wa mwana nta mituweli yagiraga kudoda gusa byahise hari n'uri mu security niba naharazasoze yitwaga Gasongo nawe yari ahari abonye mugenzi wamufashe ko nta mbunda bagira turagenda twese 2008 gutyo kiye kubona bati ibihumbi 20 kandi bahimbwaga make wa security nta mafaranga afite umuntu ashyira ku ruhande uriya muganga wabonye ari wagiye wari uyoboye team ati ikintu tugiye gukorera urakizi ikintu tugiye gukorera we turakuzi reka tugushyire ku ruhande tukubwira amabanga aba bantu ubundi polisi niyo igiye bikora fata uyu muntu mujyane kuri polisi tunyura mu cyarabo ati no mujyana muri polisi bo baramutegeka wa muntu kubera amakosa no kuntu bose yamwawe twara mujyanye nta numukozeho ageze polisi agenda na uniform abantu barumirwa hari nijoro saa 3 gutya polisi mushyiramo tugiyemeye no kuzayishyura uzakanyuzemo uriya mwana yarambwiye iki none uwo mwana sindi kubana kibuka bakita nimenye izina ryazo zazibikubwiye ati tu twagomeje kubonana arakura ubu n'umugabo ngana gutya cyo gihe uwo mwana baramudoze nyene birarangira n'umwana w'umuhanda street boy ariko ibintu ankore nubajya nkorera cyatumye nk'iyo ndwara iyo ntari muri crise numva nahitagikira ko utekereza abantu bafashije bo batarita yari ko wabafasha cyangwa batanabizirikana kiriya cyana murumva iyo duhuye mu nzira si wangu dore cyama cyo cyumva ko turi mu rwego rumwe urumva kitudore wa muntu wanjye ati peace tese na amafaranga ngayijana ntaribwa nake barakubitamo imiyaga hakitaza ngo yego ni west nkibaza kuko kugira neza ni kibitanga mu gihe babandi bagihonyora bo iyo bakibonye bose bite nimwebwe muje ni twebwe vamuze adora kayiranga no ngewe kinyibona mu kuryo kisuzugura none babandi bakinyura bakagihonyora kintu kibaho n'igikimwe nibo cyuba none iyi ndwara navuye muri crise ndibaza ubundi ibintu nk'ibyo n'abandi bose basuzuguritse cyane umuntu atabahemukira kuko abantu bashobora kuba bakunda umuntu ubakanga kuruta kubagirira neza tabe ni gukina n'intuza ukina n'imbwa ikagutonda ikagusiga imbaraga urubago giye nkubwira nta rukundo mfite rwose ni kamere n'ubu tuvuganye karukanya mukanyisha kubona ndi gukiza ikindi kimaye bo bakubise hari namara kugikiza mbikoreye iki kabisa mbikoreye iki ko nibindi bikiza buri gihe ibyo bimbaho urumva none wenda nayo nakubwiye nkanjya nibagirwa kugira ngo nabyo uribagirwa cyane ko ibibi ukagumana amasouvenir mabi ikintu nakubwira kuri iyo ndwara umuntu bakeka ko yarwaye nagiye mbibona ko bangirena bambwiye uriya muntu yararwaye iki umuntu bita Che Guevara yararwaye iki mu byukuri ko Che Guevara unabona ari we muntu ifoto ye niyo ya mbere yo muntu muzima yaproduced inshuro nyinshi byo nabihamye niwe muntu muzima ko ziriya za Yezu byo ni imaginaire Che niwe muntu muzima portrait ifite Guinness de record Che kibazo cya Che abantu bumva ngo yabaye umurwanyi ntibazi cyabiteye Che yavukiye mu cyo bita bourgeoisie mu bakire mu mbyeyi z'icyo gihe
ce yararwaye asima, ce nta gisirikare yize ubuganga, ce yababajwe nuko ngo kumenya yuko igituntu urumva giterwa na basile de coke, kandi abona abantu benshi igituntu giterwa na classe sociale, abakene aribo bari, abona yuko ahubwo ari kurwanya icyo bita capitalism. Anyuze muri Panama abonye umuperezida umwe CIA yari maze kuvanaho, bahita akoro ingenda agenda areba hariya muri Amerika y'Amajyepfo kugeza ubwo abonanye na Raul na Fidel Castro, biga ibintu by'ubunyeshyi bo barabyigira gutya. Ariko ikintu gitangaje nta kintu yakoze wabo ryo mvuga ngo iyo agira yababajwe n'ibibazo byo kure bureba muze muri Cuba, ariko n'uwo muri Argentine ntabwo Fidel Castro ntabwo ari muri Cuba. Nkuko n'abandi hano mu Rwanda nkababazwa n'ibibazo bikurira muri South Sudan, akaba ariho njya atari ubutumwa bw'iki, ari byo wifite initiative. Urumva atararwaye ibyo bintu. Fidel Castro so muri Cuba? Che Guevara ni Fidel Castro no muri Cuba. Navuze ni anyura muri Panama yagiye abonana na Raul, abonana na Fidel, n'abavandimwe bafata ikintu cyo kuvanaho no kurimbura, barwanya icyo bita capitalism. Ubwo n'abanyamerika bavanaho bita Batista wayoboraga Cuba. Ikintu gitangaje abarwanira ubutegetsi bose turabizi, iyo ni formule baba bashaka imyanya, bamuhaye umwanya arawanga. Tuva yoboye ibintu bya industrialisation biranga, ajya muri banki aba na vice president yobora n'ubuhinzi, ubwe ava baramuhaye nationalité yo muri Cuba, bamuha ibiki woni Che Guevara, biba ngombwa ko agarukano muri Congo ko yari yumvise ko ari umumbari ibibazo byahabaye. Urumva uwo muntu wavuga ko ari muzima, ninde wundi ukora ibyo bintu? Niyo mpamvu uti umuntu si muzima bitewe n'ibintu ari gukora bitandukanye n'abandi. Urumva Yes, ngira ngo biri kugenda byumvikana kabisa, ngira ngo uko ndi kugenda nsobanukirwa namwe muri kugenda musobanukirwa. Hanyuma tugenda tugana no ku musozo, hanyuma Karasira tugana ku musozo. Iyo ndwara nyine urumva wenda izagufata igihe kingana gute kugira ngo wenda mu gihe mvuge ngo mu gihe nzaba ntafite Karasira ntari bubashe kubona, wenda nzaba ndi gukora ibindi bintu bimeze gute kugira ngo nabadukurikira wenda babyumva. Iyo ndwara urumva igiye kugufata nk'igihe kingana gute kugira ngo ube wagarutse kako wanciye igikuba ku ntago ari indwara umuntu arwaye, hari ibintu bigoye buriya n'amagambo abura, ariko waba nka syndrome mu Kinyarwanda wese umuntu arwaye ibintu warwaye ukivuka niko buremye mu by'ukuri. Buriya dushatse twatajya kubihindura maze tukabyita karimano, ko niba waravutse ufite ubugufi bukomeye kandi nta miti bagwa ngo bagukwedure kaba karabaye, niko uba waravutse rero umeze. Gusa hari imiti igenda yoroshya ibyo, hari imyitwarire, hari ibiganiro bigenda bikwereka nk'ubwo iyo nyibukije nk'icyo mayibobo, iyo nyibukije nk'ibintu ushobora kuba abantu ushobora kwiri gutekereza ugasanga ni mu gicuku nta kintu babwiye. Nk'ubu hari umugabo rwose wigeze nawe twasangiraga agacupa, ndabyibuka ahantu nabaga Huye hafi yo kwitaba, umugabo yanyuraga ahantu bita mu gahenerezo. Uriya mugabo akambwira ati jewe yaranasetsaga cyane, ati none bamose baranyica tu, ese biti tuyembe ndeza ugahenerezo, ati hari abantu bakubita bashinzwe umutekano bakunda gukubita nyene ibintu by'ubuginga, kwivana mu buginga tukubita nk'udukoni nka 2 3, ati kahita wiyirukira ukagenda neza bashinzwe icyo umutekano. Neza urumva bimeze gute ngo ejo buri ntabwo ariko barafashije ngo bankubita imwe gusa, ugasanga umutipe wazi ko ni uburenganzira bwe, none ugiye nkababara. Nuko umuntu ufite indwara ikintu ugomba kumurinda cyambere, hari amakuru ugomba kutamwereka. Ko niba umuntu ureba televiziyo akababara kumva yimena, urumva hari amasomo atagomba kwiga, ntabwo agomba kwiga druwa, ko druwa wabona ko ari nziza lo ntabwo agomba kuba muroye. Urumva arababara cyane, no umurinda ibintu byinshi agomba kuba, cyangwa watajya kumumenyerezwa ukamugendesha buhoro buhoro therapy, ukamwakompanya kugira ngo afesinge yegere cya kintu abandi babona ko ari cyo, washaka kumwereka ikintu umuntu ari no kwicura nabishoboye kugira ngo azemenyere ko binabaho kuko nta kindi kintu kigira. Ubwo rero giye ku giti cyane si indwara niko sa nk'uwavuze kuva na kera, nabonaga umwana arenganyije n'inkumva birababaje, ariko reka tubihigiye. Niyo mpamvu wanagaragaje isura ubwo tuzaba tureba tuzabire uko bimeze. Hari n'igihe wahura n'umuntu akavuga ati ikarandi banire nabyo biri ari karandi n'ibyo ngibyo gusa, ni ibintu bigoranye, ni ikintu gisaba ntabwo ushobora gusinzira, bisaba ngo ujye mu kinyaburi gihe, kuko iyo uri mu kinyaburi buryo ntubibona. Nk'umuntu wishyemo mu bucupa nka 2-3 iyo badishye ikintu agenda bane mu dihe kabisa, iyo bari mu kumudiha. Niyo mpamvu beje amacupa nkanga yago ngewe kire ngezeho n'amacupa nka 3 y'urwagwa
nurumva kugira ngo wibagize nubona ikintu bari kukidiha nubona amakuru bakwereka uwari yunda amafaranga ubwana bw'imfubyi wasenyewe Somalia n'ikibazo cya Afghanistan cya Pakistan kimbabaza kuva n'umwana cya Palestina ni ikibazo kimbabaza kandi none ushobora kujya ari umunya Palestina kanyiyongoza kankubita ati ko nta n'ikintu duhuriyeho urumva so mu magambo make rero twabwira abantu yuko bizaterwa tuzaba tureba yes tuzaba tureba kabisa uko bimeze hanyuma reka tubihereze igihe ibyo muri buze kutubwira muri comment mugiye kuduhereza nibyo bituma tumenya ngo ese Karasira koko azaba hari cyangwa azaba adahari hanyuma ubwo nanjye nibwo nanjye bimbwiye kandi urabizi ko njya nkugira inama zitari hejuru ubwo ngo turaza gushaka ikintu tuza kubikoraho cyangwa se icyo twakora tugendeye no kubitekerezo turi buze kwakira by'abakunzi bukuri mbona turabashimire kubera ko mudahwema kutwereka ko mudukunda cyane natwe turabakunda cyane ibingibi byose tubikora ku bwanyu kugira ngo twubake societe nyarwanda kuvuga ngo nyarwanda ntago ari uko ngo umuntu urahanga hagusa ni umuntu wese ushaka kumva ibyo turi kuvuga bikamwubaka sibyo hanyuma kuba mudukunda nibyo bituma dukomeza gutwaza tugana imbere natwe turabakunda cyane Imana ibarinde kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo muduhe like izo comment mundukoresha kugira ngo nabandi babibone ko ibingibi tuvuze mene hari umuntu bikeneye cyangwa se ukeneye kubyumva hari umuntu ufite iki kibazo wenda atabizi ariko nabibona azavuga ati wow ukuri mbona nuko nguko bimeze hanyuma turabakunda hanyuma Karasira nizere kuzongera kukubona ciao ciao much respect yeah